mazibwiriki umva kubwire miliyoni yanjye uyishyira umudutungano wumvise uko mukanya basekaga sha wanyumvise ni kuriya rero hawa yansekeraga uyibyo nzabirangiza kuriya ni kuriya hawa yajyaga asekeriwe n'abaga namuraje none asigaye ndeba nk'ikindi haze kubera katindi gatana sha gatana yo gatuye ikuramo indi nyine ngo nyine warasigaye bigomba kurangira bigomba guhinduka bikaragira kandi birangiye umva n'ubu n'ubu mbwira nkomanje ngende mite nunanga musogota hei nasoka mite musogota aliwe tene nuna witwaje kimwe tena witwaje nkota naje niteguye nyine erega n'ubwa mbere ngiye gukora ku mafaranga menshi kuva nabaho nanjye nitwa miliyoneri umva tene ndayaguha nzemere ntangirire kuri zeru pe ntakibazo nakuriya muginga zabavuyemo hano kandi niwe wambuzaga gukora ayo nzatanga yose nzayagaruza mu gihe gito cyane keretse niba uzamujyana n'umuryango we naho ubundi ashobora kuvamo umugore akaza agakora da oya pe nanone umugore we ntacyo dupfa oke zigire miliyoni zo ebyiri nzabarangize bose avuga gake mfate mvuge gake oya avuga gake ariko tene urabizi icyo nkeneye ni amafaranga nzikibazo uko nzabigenza ukoranye bagenzi bawe umva maze muzamurira inzira maze mbereke berekejan ariko reka nkwereke ariko ubundi uwabanza akamukanga akamuca hano ntazakomeze kuza kukonera nzakamwe ngo kunyonera kukonera nyine none usa ubundi bapfumba sehawa ugira ngo ni ukumupfumba atagusa n'imyaka ntiyabanje agasaruraho ari we si wo kumurogoshora we tene nzi ko winera umujinya tene winera umujinya mva nkubwire nzakamwe reka ngende nzagaruka mfite amabuye nyatere hejuru y'amabati mfate n'ikindi kibuye kinini nture ku rugi nurangiza wowe uzi kwandika ariko vuga gakeye ufate urupapuro wandikeho ngo gatindi gatanu nutandikira umugore nzagukiza iby'umubunzaho mfate ne tenesiwe ibyo ntabwo bishoboka kubera iki aho yahita amenya ko ari yewe yanyirenze cyangwa se bakamfungisha uyi uyirwe uranyumva uranyumva uyihe uyi iyo kumbwira ngo nihangane byo ntibishoboka genero arihanganye none ndananiwe kumvikanye kuzihangana kugeza ryari uwihe kugeza imperuka ariko noneho biranze biranze we biranze uwihe ubu se tuyisabe wawe yakuze kuko twasezeranye nakura ariko utamujyana genero ndamujyana njyaho abantu be na mutazongera kumva izina ryanjye ndakwingiye ihangane hato umwana watabyuka akakubona uri rutyo koko ihangane pe yarambonye kenshi yaramenyereye hari ubwo mbaza ngo kwa maso yatukuye nkamubeshya ko ari ibyo mbonye muri filime bindijije umubabaro wawe rero irinde kuwusangiza umwana wawe sibyo wavugaga ko bandoze none ndabibonye sinjye warozwe warozwe umugabo wanjye genero ariko rero niba ageze ubwo guteza ibirara bya hariya ku gasantere ngo bigutege bigutuki ubundi bize kuri awe gukomangira ataharaye birababaje pe ariko zihangane uwihangane rwose uzi kubona cya gihe ararumba ngo ni tenosi kinywa itabi na za nzoga z'inkorano kiheruka amazi nyina yacyuhagiye ari uruhinja kinangira kikambwira ngo cyamu umuti genero nkuko ugenda uteze kandi umucyambyarira umwana bityo umugabo wanjye akagaruka mu rugo sha mana we cya tenesi icyo data we niba utaragiciriye no mu maso buryo uritonda uwihe mbabarira cyane nacecetse nkomeza urugendo genero ngira agahanga gato nk'akarinda uruguma none uhisemo guta urugo rwawe ukagenda ndagiye rwose uzambera umugabo wo guhamya ko nihanganiye umugabo wanjye sinshyigikiye kugenda rero hama mu rugo rwawe gatana nashaka kugaruka azagaruke natabishaka azabibindi mfite ubwoba bw'ibyo azanzanira genero oya uyi kugenda rwose si wo muti uku ni ukwivutsa uburenganzira bwawe ni ukurukana buvutsa n'umwana wawe none se nagira ane koko kuko umugabo wagiye mu bandi bagore kuriya ntugire ngo iby'amategeko abakibitekerezaho
kiri mukano na hayinjiza ndi mugore muri iyi nzu azayivamo bikugoye nafashe icyemezo genero nashaka azamuzane nanashaka nzamuha gatanya nta kibazo mfite gatana yambabaje bihagije genero ibitutsi bye inyuro ingume bye ndabihaze ndabihaze genero Utikimujyema na mwana wanjye. Yewe ndagize nti kuvaho ntangiriye kwimenyereza akazi mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe. Nabonye ibibazo biri hanze aha mama. Bimeze bite? Hari ibyo bajyaga bavuga ngo abavurirwa hariya bose ni abasazi. Ariko nabonye ko kurwara mu mutwe bishobora kugera ku muntu uwo ari we wese. Yawe ukomeye, woroheje, ukuze, yewe n'umuto. Ariko uzi ko nanjye namaze igihe kitari gitoya mfata imiti muri iri yavuriro mujyema. Sinari mbisi ariko uretse nawe nanjye wirirwa mbavura muri iki gihe ndi kwimenyereza akazi nintareba neza nzayitangira uramenye mwana wa uramenye birashoboka cyane mama oya rwose birashoboka rwose hari abagore bababashwe n'abagabo babo biragenda birabarenga basigara ari ibishushungwa urumva hari abagabo byagendekeye bityo nabo kubera kubabazwa n'abagore babo nyumva mama hari abakobwa bababajwe n'abasore bakunda hakaba abasore bahuye n'ubuhemu bananirwa kwihangana mama hari n'abana bahemukiwe n'ababyeyi biteye agahinda yewe njye nananiwe kwakira urupfu rwa so ngira agahinda gakabije kandi mbatwite muri impanga ubona mujyema turi babava kure noneho mama aha cyane rwose kwa muganga bancunganye nuko muzuza ibiro bizatuma muvuka bahita babamzaza nibyo ariko namwe iyo mbabura umenya nari gupfa noneho mama imana ntiyari kwemera kubura mugemana na mugema bawe n'ukuri kumva ko rugema yansize ahangaha mu rugo akajya ku kazi nyuma akampamagara ambwira ngo umutwe uramurya ngo agiye guca kwa muganga mu kanya gato ngo aragiye sinabyumvaga ntago wapfa kubyumva mama so yarakoraga cyane ngahora mubwira kuruhuka kaga kanga rwose mama ndakwinginze havutanye mbabarira rwose yahangana nanjye utaza kundira ikindi inkuru nziza umuhungu wawe ngo ubu yicaye yaraguze itike yiteguye kuza se urebye ngo nta gisigaye n'impamyabumenyi rwose ngo arayifite tugura ibirori mugema nawe none twakiriye mugema umwana wanjye tumwakire rwose dore imyaka itanu yose tutari kumwe ni myinshi ni myinshi byo pe ariko mugema nijoro mugeze ureba amakuru burya rero simubeshye ndeba amakuru ari uko nsanzwe yareba mama mbega aho isi igeze iki se kandi he baba we cyagenze bite mama bacishijeho umugore wishe umugabo we ye baba tatwe nyagasani yamukubise agafuni muri nyiramivumbi nyabu itewe ibyo asigaye mbona umugore ari we wishe umugabo we cyane rwose nuko nyine banze kumugaragaza mu maso ngo ndebe uwo mugore w'inkora amahano si byo nakubwiraga se nyine mama ko twakira abantu benshi bafite ibibazo byo mu mutwe biterwa n'imibanire mibi yo mu nubwo bicandi kuko uwo ntiyabashije kuza kwivuza urumva none nyine bimuviriyemo kwitwa bashakanye urayumvira nababaye wongera uti nababaye ariko kubona uwitwa umuvandimwe w'umugabo we avuga ngo bari basanzwe bazi ko abo bantu bafitanye ibibazo tekereza nyamara abantu bagaterera agati mu ryinyo kuki batabikemura bitaragera kuri urwo rwego rwo kwicana koko sicyo kibazo se mama sicyo kibazo koko ariko rero umwana wanjye ndakwinginze uzave kuri iyi si ya rurema utambuye mugenzi wawe ubuzima ntibizabe urumva ntibizabe ngo mabeho rwose umukunzi ashobora kukubabaza bibaho umuvandimwe ashobora kukubabaza nawe umuturanyi cyangwa undi wese ariko uzarinde ibiganza byawe gukora amaraso umwana wa ntabwo aricyo byaremewe mama uteze yombi ndakumva kandi nzakumvira iteka n'iteka nibishoboka byose uzabikore mu byo twiga kugenzura umujinya turabyigishwa nabyo kuko nk'uyu yabikoreshejwe n'umujinya kandi ndahamya ko aho ari yicuza aricuza se aricuza ariko ntagarurire ntagarurire rwose ese ko mbona uteye uruvuri mbwira aho umwana wanjye ari tuyisame zatubwira ariye batanabaza mitingura ryawe
gatana twarahe tumushinga kandi ubu umwana waraho arakira nabandi bana nubwo ubona mu mutwe harimo ibibazo byinshi adashobora kwisobanura ariko ntucika ntumaze kurira rwose ugatuma bansubizayo kandi aringiza amahirwe uriya mupolisi akemera kumpa akanya ko kukubwira ijuru ryaranguye genero ubu kujya abicanyi batangije ngo bigire inzira koko genero koko ku mapolisi byari ukundi utiri kugera kwa urupfu rw'umugabo wawe uzabikoreye iki koko genero ihangane ni ukuri ndakwinginze ihangane rwose iyo ngerageje kubwira Kayitani kurengana yenda kwasama ngo amire ngo ni wowe wamwishe Kayitani ngo ukoremeza ko nije umugabo wanjye reka nkubwire genero sewe rwose ndemera ko gatana tutahe tumeranye neza byambabazaga ariko yari umugabo wanshatse dukundana rwose ntabwo nari gutinyuka kumwambura ubuzima ihangane ihangane ni ukuri wiwe ni ukuri ndabizi twaganiriye ku mibanire yanyu kenshi ubu ndishinja icyaha mu mutima wanjye kuko nakubujije kwigendera iyo uza kuiyo ndakangagenda genero ubuzima ngiye kuba mu buroko imyaka nsigaje kuri iyi si yose nari kwijyanira umwana nkamurera none dutandukanye napfuye ihangane we ihangane nuko ihangane ugabanye kuri uzi ukuntu wabaye aho bukera we ntupfa koko ihangane pe ihangane nijyo nkwereye nero ngapfa nkavaho oya oya rwose uko ngezeho kwitwa umwicanyi mpfuye nta kibazo gatana yari abizi kuretse n'umuntu ni nk'uko iyo yateguraga kuyirya akagenda atayibaza yarazaga akarya ibishyimbo genero koko ibyo ubibwira nzi ukuri kwawe rwose ubwiye ariko kuba barasanze umugabo wawe yapfuye muri iruhande ufite ifuni mu ntoki kandi ariyo yamwishe rwose kubisobanura biragoye pe biragoye njye nakangutse mbona ndyamye mu kidendezi cy'amaraso nyoberwa ibyabaye nikoraho ahantu hose numva ndi muzima mpindukije gatana nsanga yapfuye kera mpita mbona ifuni iruhande rwacu nyifata nataye umutwe mbona abapolisi bahamagaze hejuru genero sawe niba atarakagambane ko inzu yacu yari yarayikinze abapolisi bayinjiyemo bate koko ese bavuguwe n'iki ko gatana yishwe muri iryo joro rwose kumva nanjye ibintu byawe ni amayobera simbizi pe ariko iperereza rirakomeje ariko iyo funi nta wundi muntu wayikozeho utari wowe nuko nayibonyeho nyine nataye umutwe mpita nyiterura nibaza ibyabaye abapolisi rero ngo bahujwe n'abaturanyi bababwira ngo umugore yishe umugabo mana ko aribo bahageze mbere y'abantu bose genero kuko narababonye mbari bwo mvuze induru nabonaga aribo bishe umugabo wanjye kandi nanjye bashaka kunyica yewe kugeza ubu nanjye ndacyari mu rujijo wihe ndatekereza umuntu washatse kwica gatana mu bantu bino nkamushakisha nkamubura neza neza ubu se nkubwire ngo iki ko nta n'umuntu nzi bigeze bagirana amakimbirane amwe akabije umuntu batumvikanaga neza ni mukuru we ariko nawe ni bya bindi byo gusuzugura n'abavandimwe uramenye uramenye ntukekere umugabo wanjye ubusa Kayitani nubwo rimwe na rimwe atishimiraga ko gatana mwirataho yamukundaga cyane rwose yamukundaga nk'abavandimwe umurasi nakeka ko Kayitani yishe umuvandimwe w'igenero akubwiraga ko ari we nzi bagiranaga utwo bapfubirana ewe ndabona umupolisi andeba ikijisho rero buriya ni nko kumbwira ngo iminota wahawe irarangiye nkumva uyu mwana wanjye genero ubu tuyise abazakura nyanguru nuko nkunishe se ndenga ndabizi ko umukumbuye ariko sinari kumuzana hano pe amagambo ahavugirwa n'ibyo bagushinja byonyine yazakura avuga ko yabyawe na nyina w'inyamaswa ndabizi nta kirengera mfite muri aka kanya ariko imana yo mu ijuru irabizi neza ko nishe umugabo wanjye genero yewe sibizi neza nanjye ndabizi ariko nta buryo bwo kubyumvisha abantu mfite uwihe genero rero hari ikintu nshaka kugusaba ikintu kimwe cyonyine ni ukuri ndakumva pe mbwira ndakwinginze nk'umubyeyi reka ihangane kuko icyo gusaba kirakomeye ndakwinginze nk'umubyeyi uzankundira umwana
wibuke ko twashatse mu muryango umwe tukaba inshuti uzibuke ko wowe nizeye nko guha tuyisabe ngo umubyare muri batisimu uzamfatira umwana nk'uwawe nzagerageza n'ukuri ese ntakiriho nyina apfuye ahagaze tuyisaba zawe uwawe uzamufate nk'abakobwa bawe ufite Gasengayire na Gahongayire babe batatu bakuru bakunda kimwe ukuri nzagerageza uwe ntazagire icyo abura ibyo dusize byose nzabandikira ko bigiye mu maboko yanyu kuko rimwe mugiye kurera umwana sibyo binsezeranye genero uri rugumbaza ikinzanye hano nkaho utakizi boss sinzi uwo ushaka se ntambuka wihindura ingizi iriya wihiye ushaka ariko nawe akagarabura baba bafite icyaka mba mbese imodoka twiriye dupakurura nazo zifatanya n'izuba zikadutera icyaka ibyo se biranteye mbateze nkubwire ntuzaneze bariya bagenga ikizi wenda kwihanganira ukaza mu rugo ukarya ukajya mu kabari kwa madamu ugafata icyo ushaka nkishyura ariko ntuzanteze imbwa erega bose bangambitse rirakomeye cyane bahise bangaki kandi hari umuntu uri mu buroko kubera ryo ugomba rero kumfata neza amfa mbese umugore washakaga waramubonye umugasanire ni wowe ugezweho wese usimburanya kwigendera ngo ngira ntetene ni wowe uhitinga nyine ni wowe uba usigaye ubemeza wacuruzi se si wowe usigaye uri number one uzi icyo washatse cyose wakigezeho pe hari umugore waramusubiranye ndetse n'isoko uraryiharira teresi rumva nkubwire uwo munwa wawe nutawudoda ntabwo tuzumvikana rega ndaje nyine twumvikane uko nzawudoda ariko ntahebya ko udodera ubona ibyo ntibishoboka tene nta mafaranga naguhaye amafaranga agenda kwihereye warayampaye ariko ni makeya kandi buriya ubuzima bwanjye bwari buri mu mazi abira gutese ariko uzi kugera muri uriya rugo saa kumi n'ebyiri umugore ahugiye mu gikoni bagahisha bakarya bakaryama andi munsi y'igitanda cy'umwana wabo nabasha no kunyeganyega ariko mbega umugore ngo arasenga mana we yaje aganira n'umwana we rero kanya gato ubundi araririmba we araririmba arahanika arasenga hafi iminota mirongo ine yose uzi ko wabuze gato ngo njye nisubireho ariko bose ndakumva naragutinye pe umugome umuntu wategunda agafuni nta mbabazi kandi ubona asinziriye ko tereza uri mubwire vuga buhoro uyu mugore bamufunze iperereza aracyakomeje hano mu isantire ushobora no kujya kubona uko ubona aho yinjiye undi muntu utazi mva mbese ndabizi nyine ndabizi rwose n'ejo nabonye abapolisi bambaye siviliyani urumva nyine ko ari we bashakaga bose utihitane iki bavuze ko bashaka se kujyaga inama ko mfite rwose bimeze bite mbwirwa nyiricyahayiruka nawe umwirukanse ubwo icyo yakikurenze ubaye iki bose si ibyo bigambo byawe se ariko burya abakire mutinya gufungwa koko ye nyine utabitinya se kandi mugakora n'ibyaha nawe kutinya uburo kubigezaho wabikoreye iki tini mva mubwire rero mubwire iki akiramo n'ibihumbi magana atanu n'ibindi kandi uwo munwa w'ubudodo ngo mudodo ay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 
ubwo nzagaruka umandi bose wagenda buho shikira wagiye ugenda ureba koko tene gukomera sinabishakaga maruja koko mana yanjye nibiki ko mbona udatekanye nzakamuye nzashoboka rwose ubaye iki wa mugabo nguki wabo tineza kubwira iki kufite ubwoba wa mugabo nsuye gusa urana amagambo mabi gusa ntagira inkuru nziza n'ibigambo bibi n'ibikuru byinshi mu mugongo yore niko cyabaye ubundi si wowe ugikurura hano umunsi bakwibye ugasigara nta n'igipesi ufite nibwo uzabona ingaruka zo kuganira n'ibirara biriya ariko rero burya nabo ni abantu nyamara ntuzagire ngo sinakubwiye mbwira ikizi tenesi asigaye agorobereza akanywa nk'aho nta handi yanywera tenesi azi iwanjye mu kabari ngo bose aramwohereje ngo umuhe inzoga ashaka zose arishyure nkumva umwikururira kubera iki koko uzi ko iyo yagufashe nka mubyara we koko wasigaye anakubahuka ngo utumvise n'igize muri ibyo byose mvuze
Ati yewe hanyuma yakuguteza. Aha. Nse niba yamfashije nkumushimira ubwo narugiye kuzabonamo ikibazo. Oya, oya nzakamwe. Kizo. Niba ushaka ko tubana neza, gabanyaga ku ngufitanye na tennis rwose. Umenye umunsi umwe azanaza akansaba kumusasira wabimubwiye. Kwa sigaye aza kugabuza nk'uwatanze posho. Ije ntabwo yabitinyuka kuko nahita mwica. Ngaya bya tennis tubireke. Nibwirira ikinzanye. Kizo sheri. Ngo ufite inkuru nziza cyane. Kagira inkuru y'umugore mwiza utsira abandi bose. Nzakamwe. Ndakumva umugore mwiza. Ndatwite. Uratwite? Eh. Gute se? Kutunguye se ntitubana umugore n'umugabo nzakamwe. Hajya ashize amezi angahe gatanu apfuye. Kuki? Ubwo ushatse kuvuga iki nzakamwe? Ko umwana ntwite atari uwawe? Bishoboka aye wacu hadutwaye iki kuko ariko usekuru inzi tabama abane senyuka genero ubwo uragira ngo inzu nziza nkiri yako kwisenyutse wiziritse muri aka kacu tubamo tukigana aho kwimukira mu nzu ya murumuna wawe rwose washaka umuntu yiberamo ubuntu akayitumenyira ariko tutukaguma hani wacu rwose ntasoni oya njye umwanzuro nawe ufashe genero ejo tuzimuka kanduri ya mwana umujyani wabo wa nyina ngunguki ngunguki kayita aho korera umwana w'umuntu njye kayitane narereye ne rwose yakora nkayirya ariko uguzi ko umwana uvuga ari uwa murumuna wawe koko no nibudashaka kwa mujyana njyewe nzamwijyanira ariko nubundi ndabiza azakura duhinduke avuge ngo twari imitungo ya se abana bo urabazi wowe kayita njye sinkunda imitungo kurusha abantu urumva umwana wa gatana hamaha areranwe n'abandi bana bene se wabo nakura afite ubushobozi bwo gukurikirana imitungo ya se uzayimwekurira ayikurikirane n'ukuri buriya hari icyo utazi rero wa mugore we ariko rero ndanakurenganya ntujye ugera mu gasantere ngo wumve ibihavugirwa bavuga se bavuga ibiki ehe buriya ibindi bya birasaza ariko amaraso y'umuntu ni mabi ngo ubiperereza rero cyakomeje ngo kandi uri mu bubo bantu uganuka ngewe generosa jyamaye nyine wowe ngo kuko hari inshuti n'uriya mugore uwihirwe ngo mushobora kuba mwarafatanyije kuri cagatana ngo ni wowe muntu umusura ngo ni wowe wamusigaraniye umwana ni uko birimo kuvugwa ese ko yari mukeba wanjye kumusura ni ikibazo koko ikindi umwana kwari kwa se wabo nk'abandi nyina w'abatisimu ubwo ikibazo kiri he kuko uretse gukabya nyine nibyo nshaka kukubwira rero kwikiza ibyo byose ni ukujyana uriya mwana iwabo wa nyina kandi uhereye aho mvugiye ahangaha ntuzongere na rimwe gukoza ikirenge cyawe kuri gereza ngo urasura uriya mugore ndakwiyamye ariko kayita uwihirwe nta muryango yagiraga yarezwe n'umukecuru nyina wabo w'umukene niba kinariho niba yarapfuye ntawe ubizi nyina uzajya kuri gereza umusure bwa nyuma kugira ngo umenye amakuru y'aho twajyana umwana we menye niba n'uwo mukecuru akiriho oya niba ari binshyira mu bibazo ntaho nzasubira rwose ariko nawe gira impuhwe rero umwana wa murumuna wawe icyo cyo rwose nta shingiro gifite kandi ngenza abantu benshi bareze abana gutyo bakura bakabajyana mu nkiko ngo babaririye imitungo y'iwabo hari n'abandi benshi babareze bakuze babagirira akamaro kayita ndagusabye iyo ishaka gutererana tuyisabe ni umuziranenge nta cyaha afite pe nta cyaha afite suze n'ikindi genero no kumureba rega ni ikibazo nyina yaranyiciye umuvandimwe ibyo ntacyo nabivugaho bizwi na nyagasani wenyine kayita nubwo uhirwa afunze rwose ni mu mutima wanjye numva arengana arengana iki se ibyo tubereke genero ubu byo cyubwira abana ko tuzimuka nzagaruke nsanga mwazinze ibyo uriya mwana nzabyikemurira ndumva utabyumva neza reka nkubwire kayita sinakwemera ko ukura umwana mu bandi aha ni kwa se wabo kandi niwo muryango afite arewe ugiye kuntegeka noneho aha si ukugutegeka hano ni wowe cyangwa ni njye ugena amategeko y'urugo ahahindukira
Mama, nzani icyari mu buriri koko. Nonese mwana wanjye kutabyutse kandi ukaba waburaye nakwihoreriza ariko kunogonorera mu buriri. Yarakoze cyane mama. Yarakoze nawe. Koze rwose. Akazi ufite noneho umenya ko adasanzwe mugema. Kuva watangira akazi muri iki cyumweru nabonye usuherwa bikabije. Mama. Niga ibirebana n'ubuzima bwo mu mutwe sinari nzi ko nzahahurira n'ibigeragezo nk'ibyo mpura nabyo uyu munsi. Yawe sinari kumbwira se ko mugira igihe cyo kugenda mukivura ra? Turakigira rwose. No muri uku kwezi turimo tuzajyayo. Ariko muri iki cyumweru nahuye n'ikibazo cyambabaje cyane. Kugeza ubwo nasize umukiriya mu biro. Kimeze mugenzi wanjye ndarira. Ajiwe. Turi ku mutwe ndarira marira arandenga. Yo uzakugendekeye bite se mwana wa? Wabiretse utarira mama. Ko nawe nzi ko umutima wawe woroshye. Ntiwambwiye ko ari njye munyamabanga wawe mugema? Nicyo mpisha muri munyamabanga wanjye. Ariko ntuwa akazi kanjye mama. Ndakuzi cyane mugema. Iyo ufite ikibazo ndabimenya. Kandi nyamara njye nakuvura mbere yuko ujya muri abo ngabo babyigiye ngo bagufashe. Wowe turavurana ndabizi mama. Sinagufashije ko rira mugema ko yanze kugaruka inase. Wowe nyibutsa mugema wampamukiye. Oya kana none akoye mu kiti se ka. Ko agende agiye kwiga akundana n'abanyamahanga maze afata icyemezo cyo kugumayo. Ariko none mama twembi ntago twari ko kugumira uhande. Sibyo. Wibuke ko buriya ari ukwagura umuryango. Kandi nagusabye ko dutegura ubukwe bwe twishimye. Narabikwemereye mwana wa. None se. Nibwirije bisaba ahubwo. Ariko kandi umwe nicyo cyayike guhororo. Mama abantu ni ibisimba. Gute? Ni ibisimba, ni inyamaswa. Abantu ni babipe. Uribuka ko kuwa mbere bampamagaye mu rukerera ngo nze ku kazi hari ikibazo cyihutirwa? Ndabyibuka rwose, ni nabwo wagarutse wakonje. Umwana w'umukobwa baramuhemukiye mama. Bate se mugema? Abagabo baramwangiye. Yewe hafite ubivuge. Niba ari batatu, niba ari batanu, niba ari batandatu cyangwa simbizi. Icyo nzi cyo nuko abaganga babishinzwe bavuye bakavura kiri muri koma. Urumva aho ayiviriyemo akayivamo yarahungabanye rikomeye. Niko ku muzamu wacu bahasanga umukobwa ari warayizamu nabo barahungabanye. Nta kuntu atahungabanye. Bahamagara batyo. Umwana ungana ute koko mugema? Yewe mama afite hagati y'imyaka 8 n'icyenda. Mana ishobora byose. Mbese ntarengeje 12. Akakuka keza gute mama? Ariko kuki abagabo ari ibikoko ngo ubwo uwo mwana bamwangirije iki koko? Cyarandenze. Mana we tabara rwose. Ubu rero ngira igihe kinini cyo kuganira nawe. Afite ibibazo byinshi. Ndabyumva ubwo na nyina yarahungabanye. Nyina saramugira mama. Nawe. Karike cyambabaje cyane ahubwo. Yo ayiwe n'agapfubyi. Mama, uwo mwana ateye agahinda. Birumvikana. Yarambwiye ngo iwabo ntahaze. Ngo yazanye na se wa mu mujyi amubwira ko baje gusura mama we. Ngo hanyuma. Nkamwicaza muri gare. Amubwira ko ngo agiye kumugurira irindazi n'amata. Nuko. Aramutegereza ngo aramubura. Abanyagasani we. Ngo bari bagiye gusura nyina hehe. Abamusuraga nawe ntahaze. Icyo yibuka ngo nuko papa we yapfuye. Ko kandi yacuruzaga. Umunsi papa we apfa, aje abapolisi benshi bafata mama we baramujyana. Abanaga n'uwitwaga Senga na Gahonga kwa se wabo. N'akana gato. Kandi nyine, yabonye amubwira ko bagiye kureba mu mama we. Birangira asigaye yicaye aho bategera imodoka wenyine. Ariko ubwo umuntu wazanye umwana kumuta muri gare yabikoreye iki koko? Abantu ni babi. Kimwe nuko umwana yaba yarahagurutse atembera yagaruka akabura aho yari ari. Akababura gutyo. Ariko igiteye urujijo nuko yambwiye ko amaze imyaka inawe ino mu mujyi. Abahe. Ngo yasabaga akazi akaba ahantu gutyo gutyo. Yamunanira bakamwirukana. Akarara ku muhanda nyine. Gutyo gutyo. Gusa akazi yari kugashobora kandi ari muto cyane. Ubwo rero ngo umusore yamweretse ko amugiriye impuhwe. Aramubwira ngo naze ajye kumuha akazi ko mu rugo. Ariko areke kuba mu muhanda. Ngo hageze ahasanga abandi basore benshi basangiraga inzoga n'itabi. Ayewe nuko? Ngaba bamukoreye ibyaha. Baza kumuta ku muhanda. Kuko niho yatoraguye nyine ari intere. Kuki abantu ari abagome?
kuchara nara bakome bigeza aho ngaho koko mugema bakome se gusa turi inyamaswa kuki batamu babariye kuko bare bari umwana muto cyo ibyo ni byabirara be mu mugi bitagira icyo bikora mama gusa imana izafasha ubwenge bwo bijye ku murongo anyereke inzira bamunyujijemo nuzagira police urutoki ubundi bigafunga burundu police rwose mugema umwana leta akwemera kumuma nkamurera namubera nyina nkamwibagize ibyo byose nkamumara gahinda mama kandi kwavuze kuzarira umwana w'umukobwa ariko kuva ari muto uri akabakuze oya umwe apfa kuba ari umukobwa rwose icyo nifuje ni ukurera umwana w'umukobwa watereranywe urumva nkamubera marayika murinzi mama nkamumenya nkamwitaho rwose nk'uwanjye n'ukuri bamumpaye namwirerera abo babyeyi gito bamutaye babonye apfushije ababyeyi bakamwara ayiwe urankanze teme wageze hano ryari ese uri kanze mabuja ndi kanze nyine usuko nari nkumenya amazi nibyo se ahubwo ntuzongere kuza hano tene aaa nazi ukihisha hano mu gikoni rwose mbabara ntuzabyongere twumvikane karangizanya amavuba karangizanya amavuba tuzisangire ahubwo mana sibyo se ariko nkubaze tene iwanyu ntibateka vampisi urya hano buri joro buri manywa kwezi kugashira ukundi kugataha gusa ibyo bizagenda bityo kugeza ryari ariko ibyo bose ngewe yarabinyemereye mabuja hirya sinjya byinshi rwose nawe urakabya ababona kuko uza kugabuza hano buri munsi bazagira ngo iki bagira ngo iki se bagira ngo iki bagiye bari njye rero ndabirambiwe ntuzandabirwe mabuja kuko njye mfitanye amasezerano na bose kuko rimwe muzajya mungaburira kuki utikitene ahubwo inyama nyinshi ibishyimbo bike dodo nyagasombe mukongere uvuze mikitene mba mwanze komandi ngomba kurya ibijumba na ibitoki wapi ibirayi umuceri yego uzi ko wagira ngo uri muri resitora nyine kandi kuri buri funguro muzajya mwongereho n'icupa rya byeri haba ku manywa haba na nijoro tene mvira mu rugo ntushaka ubyakira ubyo mvira mu rugo niko bigomba kumera nutanabikora umugabo wawe azakwirukana azana undi abagore ntabwo babuze ahubwo ubwo urumva iryo jinya ruvugana tene wanyakiriye neza mu mubyeyi wamviriye mu rugo tene ko nundakaza nzazana ba bagenzi banjye ujye ubona tugendana twese b'ibirara inda yanjye yakubijije icyuya ubwo nimara kuzana ba kagarara bariye n'abandi uguzaba nibyo ubaha ubaza ni wawe se kagarara kandi burya igikiro cya kawunga cyose wenyine ugashyiraho n'imboga n'ibishyimbo ibyo birabareba kandi akanyama kamwe we ntabwo ajya karya rwose keretse niba urushyizeho inyama eshatu arya inyama eshatu nizo yemerewe rwose ariko se nkubaze urinda ubazana hano kubera iki bari ababyeyi wundi mumbarere teka vuba ngo nirire wa mugore we dore inzara imbere y'imana tene tenesi mvira mu rugo mvira njya he uzi ko usuzugura ugakabya mugore uraritse urutwerega ushye ndumbugore wawe nguki ntushaka ujye unyubaha nyubaha si iki mvira mu rugo niko nabwo dufitanye amasezerano twaranywanye burya ntacyo tutasangira uvuze ngo iki teme mvuze ko ugomba kunyubaha nk'uko ubaha umugabo wawe kuko nawe ubwo aranyubaha usigaye ukunda amatangazo yo kubika cyane kayitanga ntarega mpangira ngo numve ko hari ubika wa mwana wa murumuna wanjye uzi ko iri joro narose uwihirwe kayitanga ahagaze hariya mu marembo yambaye nka ba bandi bipfuka bagasigaza amaso yonyine ababaye anarira ngo iki noneho umunyagwa yatoroka gereza ibyo ashaka kugeraho ntarabigeraho genero urabizi kayita sinigeze ngushyigikira mu byo urimo byo gushaka kwiyandikishaho imitungo ya murumuna wawe yose nkitagira nyirayo kandi ahubwo ubu ngubu mfite ikindi gitekerezo genero kigenda gite imyaka yose ishize uriya mwana avuye muri uru rugo nta muntu umwibuka
nzakomeza kumva amatangazo kubikubundi nzakwereka ngo iki ariko nkubaze kaita ko muri umunawo yakoraga manywa nijoro ataruhuka ibyo yaruhiye akabisiga kucyo ufite inzara yabyo cyane umva genero wowe uje ufunga umunwa wawe ubundi ukora ibyo nkubwiye gusa byonyine uranyumva neza reka warabyibushye ubuno niba uragenda uri terera iriya itama nita muri siga amavuta meza ugatengerana ntawamenya ko uri umukecuru so kubera imitungo turimo ya murumuna wanjye ariko uzi neza ko kuva ku munota wa mbere kugeza ku wa nonaha ntigeze ngushyigikira sinana gushyigikira rwose umva ibyo ushaka byose bizaba iby'abana bawe wa gicucu ntabikoze uriya mukobwa akaba akiriho ni hazaza akabajugunya hanze kandi urabizi ko nta cyanjye nasigaranye naragurishije mbizi nabyo ntagushyigikiye ariko ntagushyigikiye ariko warasiye buriya amatangazo yuko bikagomba kumfasha gufasha gutariko buri gihe mu matangazo numvamo abantu batawe kwa muganga babuze ababo ngo baze kubatwara ngo babashyingure ngira amahirwe rero numvamo umukobwa w'imyaka 20 nyine nzahita nihuta njye kumuzana tumushyingure utikigahita none nize ko abantu bose bazi ko yagiye atorongeye ko yari atunaniye kuvuga rero ngo amatangazo ndayafite natanze kuri radiyo nyine mu myaka 15 ishize ndangisha nyine urumva kandi narayabitse urumva rero mfite ibimenyetso byose bindengera ariko muri umuntu wawe harya yajyaga avuga ngo ntiwamenyaga ubwenge mu ishuri wari warabubikiye kuzamucucu rugacuza umwana yabyaye mbabarira na cecetse urumva kandi nakubwiye ko kutakigikira kwawe ariko kugumya kusubiza inyuma umva nyine ukuntu nzabigeza nyine ubwo ninumva iryo tangazo ry'umukobwa wabuze abaza kumutwara nyine urumva w'imyaka 20 nzahita ngenda nzana umurambo hanyuma mushyingura inanga bose bamenye ko umwana yagiye kwigira ikirara mu mujyi akandura indwara agapfa ubundi tukamushyingura hanyuma mfate rwa rwandiko nyina yanditse rwo kuzamuhesha imitungo yakuze ngo yegeranye n'ibyangombwa bigaragaza ko yapfuye ubundi nyibaruzeho ariko umwana we rwose bizaba bibaye iby'abana banjye nyine ariko mujye mumenya ubwenge mujye mumenya ubwenge yewe data wewe uzabaze neza umenya amategeko atazakwemerera kubyiyandikisha aho uhirwa akiriho kandi uriya yari amaze kubitwegurira reka yakatiwe burundu genero rwose adahari uriya byararagiye kahita umva singushyigikiye na gato pe ngo iki reka kwica tuyisaba kiri ukazana umurambo utazi ugashyingura simbi gushyigikiyemo rwose ese ubwo ufungiye ko iby'umurambo kwa muganga gusa ko ari byo uzi noneho ibyo ntabwo bigoye uzi noneho ko nzabigenza nshobora no kuzatanga itangazo urumva nkabishya kuri ya mukobwa yapfuye urumva nkagura ibikoresho byose nkajya mu mujyi nakodesheje imodoka nkazana isanduku irimo ubusa ariko wa mana we urumva nagera ino nkayishyira mu mutumba noneho kugira ngo iremere si byose ubundi babandi nyine baba bashaka kureba nkababwira ko bitemewe kuko yagonzwe n'ikamyo ikamwangiza cyane ngura nyine ibyangombwa nyine by'uko yapfuye nyine ntabwo nabibura njyewe kayitani nahita mbibona ako kanya umva muntu w'i Rwanda ntusabe igitekerezo cyo kwica umwana akiriho uzakora ibyo ushaka n'ubundi ujya kumuta wamuvanye hano ntahari nta maraso nshaka rwose none se kandi bikugendekeye bite kuri murira muri wa mafoto koko undi bese uko umwana wanjye asigangana na mama ubu se ni umukobwa muto muto ni munini ubameze ate koko ariko sinjya nkubwira ko ubu buzarangira uwihe buzarangira ni ukuri ubwawe buzarangira na ko buri hafi kurangira ariko ubwanjye buzarangizwa n'urupfu na mahoro we umenya ni kuzimu nzaba muri gereza ntukavuga utyo wihe ntukavuge gutyo n'ukuri ubu se navuga ngo iki ubonye ngo mbure ikimenyetso na kimwe kindengera mana we
kibure kuko narakangutse nzi yose irangaye mugabo wanjye amaze gupfa. Icyo nzi niba atari we wamwishe, uwamwishe azashyira amenyekane rwose. Ihumva ko nawe ari wowe tumaranye imyaka kandi icya muri gereza nkubwira ko narenganye inkeka. Abungukiye namaho ndi imbere yawe kuko imbere y'Imana aho nta kizere ko habaho. Urahiye ko ntishe gatanu. Umva rero nkubwire, ni wowe n'umutima nama wawe muzi kutamwishe mwenyine. Uwihi kandi ngusezeranyije ko ningera hanze nzegera abanyamategeko twiganye tunaziranye tuzagufasha. Upfurwa aranyanze, abantu baranyanga, ubumaze iki koko? Nkumbuye umwana wanjye we. Ihangane ariko, ihangane ni ukuri. Uranyihanganisha kuko wawe bagusura. Umuhungu wawe n'umukobwa wawe basimburana n'umugabo wawe kuza kugusura. Abavandimwe bawe barasa. Njye umenya naratutse Imana hari. Wihirwe we. Guta ibyiringiro si byo bizakemura ibibazo ufite. Si byo bizarangiza umubabaro wawe. Ihangane ni ukuri. Kuki urupfu ruhemuka rugatwara abantu bagikenewe n'imiryango yabo ko rusimbutse njye urushaka? Ko ntacyo maze kuri iyi si ndiho nkora iki? Ko atari wowe wihaye ubuzima se urifuza urupfu kubera iki? Wowe wifuza ikintu kizizana n'ubundi ko ruzizana? Ntacyo mbereyeho namaho. Ihangane ni ukuri. Ndibaza igihe umwana wanjye yabonaga imihango bwa mbere uwo yabibwiye, uko yamuganirije. Nibaza niba ubu afite umusore umukunda. Uko umusore azi Mana iramurinda humura, umugira inama. Mbese nibaza byinshi, nibaza niba yarabwiwe ko mfungiye ko nishe se, uko ntekereza n'ibindi byinshi. Garukiraho wihe, garukiraho, garukiraho. Muri dusangiye bagenzi bacu mu rubohero, ngo tujye kubuka. Mwana wanjye tuyisabe, ngiye kukubohera agaseke keza. Ubu se ndakabuha kazakugereho gute? Wihe, wihita umutwe ngo uganire n'ifoto itari bugusubize rwose, ngo tujyende. Urabona umugabo wanjye ukuntu yari mwiza namaho? Ni ukuri sinakurisha gato na mugabo wanjye. Wowe wenyine urabizi. Nubwo wari umaze iminsi umbabaza mu byo nari gutekereza kukwambura ubuzima ntibyari kunzamo. Narakubahaga urabizi gato. Wihe, wambare ukarekera kuvugana n'amafoto koko atari bugusubize. Ngwino. Abo babiri nibo bari umuryango wanjye namaho. Nibo bari data bakaba mama, bakambera abavandimwe nk'abakunda cyane. Ngaho ihangane rero. Data na yampindutse ahinduwe n'abantu ngo simbyara undi mwana, ariko ubundi yarankundaga ndabizi. Ihangane ni ukuri, ngwino tugende. Ayo niyo mfite twari uca ikintu ntuzahagaruke tene. Kuki? Sinazi naha ni iwacu, ni naho navukiye ndahakurira. Urumva, sinahava kubera ibyaha byawe nzakamwe. Kuva usigaye usinda ukagenda uvuga ngo kuza umuntu wakoze ibintu bibi, wigize marayika w'umucyo, ntabwo dushobora kuzumvikana. Amva mbese, ubwirwa n'iki ko atari Kayitani mvuga ko mwese muri babi? Kayitani nta bibi yakoze nkanjye, urumva? Kandi we nta kazi yaguhaye. Ari wowe wishe murumuna we, nawe akica umwana wa murumuna we, urumva? Akaba adamaraye mu mitungo. Apu, ayasamare kimwe. Ushaka waceceka rero, kuko twafunganwa. Ni wowe wamwibye imfunguzo ujya kuzicurisha mu mujyi. Ari nde wampaye itike yo kujya aho bazicuriye? Si wowe? Ariko ni wowe wafunguye inzu, unashyira umuti usinziriza mu cyayi umugore we yari agiye kunywa kugira ngo ataza gukanguka akazi katarangiye. Amva mbese, umuti nahawe nawe, urumva? Nifuni wowe ubwawe ni wowe wayimwikubitiye. Nuko abantu batazi gushishoza, aho yakuriye inzara n'ubu haracyahari n'inkovu zirahari. Di Tini, amafaranga washakaga kunyaguhaye wagiye kuko utangiye kumunjya ku buryo bugaragara. Umugore asigaye yibaza impamvu ibicuruzwa bigabanuka aho kwiyongera, kandi ni wowe nta wundi. Umushahara unyaka buri kwezi ni mwinshi rwose, nawe undi biratirisi ngo twambabariye koko. Nzakamwe, uzampa amafaranga igihe cyose nyashakiye, unampembe ibihumbi naguciye buri kwezi, kuko nta mafaranga abaho yagura ubuzima bw'umuntu. Wumvise? Nunyirataho kandi nzahera kuri uriya mugore wawe usigaye anyirataho, mbimubwire amenye ko ararana n'inkora maraso mu buriri. Ariko tena imva mubwire, niba ushaka amahoro rwose vyinaho ugende. Urakanga sugira ngo ugende akangika.
ntabwo ngukanga ariko ndagukangura mbatene urebe uke kibyuvuga wasinze bishobora kugukoraho bigakora no kubana ariko abakene mutinya uburoko koko ngiye tenisi ntabwo ntinya uratinya gusiga imitungo yose umaze kugira n'umugore mwiza nkawa wajijije abandi ngiye tenisi nta mugore ngira ibyanjye nibyo ndiriya ako kanya bigashira urumva ntacyo ndamira tene nikene uranyumva ndakumva boss niba udatinya gufungwa se no gupfa ntubitinya yehe ntabitinya ninde wagiye akagaruka ntabitinya nyine byo biragatsindwa nukomeza kunyitwaraho nabi ntabwo kugufungisha ahubwo nzana kwica yababa we boss urashaka kuzamurikiza gatana vuga buhoro vuga buhoro tuza wumve iki amafaranga narayaguhaye ndagutunze kuko urya iwanjye urumva nabipfuye n'umugore wanjye ageze harabyakira ariko nushaka kumfungisha nzasiga nkwishe mfungirwe babiri ngo ngwiki cyane rwose umva ntunkange cyangwa nkumpegere kunyica nzakamwe atekese ushobora kugambira kunyica nkagutanga kwica mbere muri iki gice cya mbere iby'iyi si inama yobera gusa wanditswe na Kubwimana Serafina mwumvisemo Uwihirwe mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Kayitani mwakiniwe na Niyitegeka Garasiani Generoza mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Nzakamwita mwakiniwe na Tuyishime Jean de Dieu Tuyisabe mwakiniwe na Ishimwe Sabine Tennessee mwakiniwe na Mukeshimana Musa Mugemana mwakiniwe na Twagira Yeze Variste Ansira mwakiniwe na Mukamusoni Josephine Hawa mwakiniwe na Karangwa Liliane na Mahoro mwakiniwe na Gasibire Antoinette naho Gatana mwayikiniwe na Habakubaho Yasente umutoza w'abakinnyi ni Musayidizi Jean de Dieu ni mugira ijoro ryiza Ikinamico Amahoro kuri mwe mwese mukurikiye gahunda za Radio Rwanda nyuma y'ikinamico imeze icyo mwakagira inka mwe kubona icyo umuntu avuga ntago byoroshye utera Norese aragira ati Yuda mbabwire yuko kabirya Norese majeje muri kumwe ku buhanga bw'ibyuma kamera tanaza aragenzura gahunda za Radio Rwanda gende ikoreta mu kandemezo Yuda rero mu byo muyumve Ziko turi nshuti magara ariko kuri ni njukuzi ugira imana yuko batakumenya ese ushimishwa niki ese wungukiki kutera mbere ryanje itakunyura habe na gato I don't care if you fight you need a prayer if you call I'm maybe there bakina fitina yako umva Gabandi nabiyo turi kumwe
ukamvuga nabi nanjye muri kumwe twarakumenye cisha make banuza bo muruzo rwite kiziba umpe ikiganza cy'iburyo ikibumaso gifumba sinkota imana ngira nimwe nuko umwami wanjye atajya sinzira na gato turakomeje rero gahunda za Radio Rwanda ni wa mwanya tugiye kuganira kuri ikinamico iby'isi na amayobera gusa mwumvisemo ibintu byinshi kandi ariko ndatekereza ko baduteze amatwi nabo bagiye kugira icyo babivugaho bakurikije uko bayumvise. Ndakira telefone zanyu ni 52 57 61 81 indi 52 57 51 93. Hari icyo wumvise muri ikinamico, hari icyo bigiyemo, uraduhamagara rero kuri iyo mirongo yombi kugira ngo utange igitekerezo cyawe cyangwa se utubwire isomo wumva ukuyemo. Kuri WhatsApp naho nuko ndabakira, kuri Facebook nabwo nuko, ibitekerezo byanyu byatangiye kuzana bibonye nabwo ndaza kubibagezaho. Turahera kuri telefone rero kugira ngo muvuge cyangwa se mutubwire icyo mwumva mwumvise muri iyi kinamico. Telefone nayibabwiye kandi murayibuka namwe ni 52 57 61 81 cyangwa se 52 57 61 81 93. Hello? Hello? Bigenze bitera? Hello? Hello? Oui. Waramutse. Uraho neza? Uraho. Yego, mwiriwe neza kore? Mwiriwe, mwiriwe. Yego, muravugana na Misri Etienne. Ndi mudende muri Rubavu. Yego. Kina nicho nayumvise. Ega mbega mbega we, nge nababaye cyane pe. Mbega bagabo babi we. Ariko ura mugabo ngo niba ari kayitara, niba ari kayitana kayitari. Kayitari. Yo nungu papa muri cyane cyane. Mbega kwa kumwana wa murumuna wewe. Arambabaje cyane pe. Ya usa nyine isomo twakura twakura rwose ni ukugerageza imiryango ikabana neza, dore ko imiryango y'iki gihe muri iyi minsi birahari cyane biyi. Birahari cyane, ni ukwisubiraho rero tukareba ko imiryango yacu yabana neza. Yego yego, murakoze cyane, turagushimiye cyane. Undi muntu? Halo? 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 Wi yiriwe kore? Yiriwe, wiriwe. Ok, ni jada masani kumahumbezi. Kabisa, kina nisa tura yungvise.
kabisa uriya rero hari ikintu umuntu ajya avuga uriya ukuntu abaho nk'ikintu cyiswe umugambanyi ariko buriya hari igihe ushiduka buriya nawe kikugarukiye ugasiduka nawe ubigendeyemo yabona uriya mugabo nawe ariko bizaza bizamugendekera buriya kabisa inde kayitani cyangwa nzakamwita kuko buriya urabona bari batangiye gusubiranamo kabisa byari bibaye nk'umuntu nk'umukinnyi ugiye gutsinda igitego kabisa agiye neza kugishyira mu izama neza bikarangira atagishyizemo bahise basifura nka penaliti kabisa buriya ari ahantu irangiriye ndashaka kuzumva buri igice cya kabiri ukuntu kizaba kimeze aho kabisa ni za Damascene ku mahumbezi zishoye bakuze yego turagushimiye cyane twakira undi halo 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 ndakumva ni Germain yego Germain ni ukuri uriya mugabo rwose ntabwo ari kuriya bafata ikibazo uriya mwana yamuhohoteye ntabwo ari byo rwose uriya mubyeyi Imana izamurenganura yego yego turagushimiye murakoze cyane yego alo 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 ndakumva ikinamikirambabaza kabisa mama yanjye we nagahinda ubu ngewe ndi mu marira komera komera iyo radiyo irafunguye ntabwo turimo kumvikana neza cyane nayifunze niko tubwo abo bantu baba bameze gutyo koko nisirikoreye nta kundi nabivuga ni Yeremiya hano mu ngororero yego ndimo ndakubwira ngo isirikoreye ni ibibazo ndagushimiye aha ubutumwa hano mfite ni bwinshi kuri Facebook uje neza Salomo ati yewe hawa warabikoze kuko niwe utumye gatanapfa yitwa Maniriwa Salomo alo ite muraho aje nitwa Wase yego Wase agira ngo mbabwire yuko abo bagabo bagambaniye bakamwicisha nta kigenda cyabo kandi mbabajwe n'uwo mwana bahohoteye bamufata ku ngufu nawe ni ukumufata ku ngufu zishaka ko hari izo abafiteho imyaka umunani wakabyarawe muzaza y'igice cya kabiri igice cya kabiri cyo kirateganyijwe ubutaha rwose nsoma ubutumwa buri aha Defense Dukuzumuremyi ati gatara arababaje mihategeka Imana ati ari ahitwa Inyagahondo ati tuze n'amahoro murenge wa Shyira yego ko ati ndumiwe pe gusa imiryango y'iki gihe nuko ibayeho ambasaderi Habinshuti Jean Baptiste ati ni danje turakurikiye hano i Beijing musaza Yohana ku cyato aradukurikiye ati ndamutsa turazishimiye kandi zikomeze kutugezaho ikinamico nziza twifuza Claude ari Nyagatare ati mbega we abanyagwa wamugereseho icyaha koko gusa Imana izakora ibyayo kuko niyizi neza ukuri uyu yitwa Samube non Starboy akaba ari Kirehe Mahama ati mana we mbega iby'isi birakaze kubona umugabo asiga ibyatunze akajya gushurashura mana we umva iyo kinamico tuyikuyemo nyigisho we gusa ati gusa mbabajwe n'uwo mukobwa warenganyijwe ati mbega akagambane we umva ibyo bireze hanze aha gusa narize gira marira yenda kunshiramo indamutsa turazishimiye cyane African aradukurikira ari Musanze aho bita mwibereshi nuko yanditse gusarekeraho Donatien w'inyarunyinya oya ahubwo w'irunyinya ati ndabakurikiye ati kinamisho twayikurikiye turi irunyinya muri Kabatese ati mbega uwihirwe ngo arazira ubusa we jye uwihirwe aratu
twebwe uwihirwa aratubabaje kandi azira ubusa pe cyakora ishyari riragatabwa kuko uwihirwa asize ubusa mbega we turababaye turababaye cyane gusa gatana yarafite umugore mwiza umukunda ariko mukuru wamubereye ikirura pe ati turabakurikiye turagushimishye yitwa nde yitwa Fulgence Elmaki